Hello, murakaza neza kuri Ishimwe vlogs. Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Uyu munsi rero tugiye kureba small business for girls, ku muntu ushaka gutera imbere, ku muntu udafite akazi kari permanent, ku mukobwa wiga university ariko akaba avuye ko mbavuye ku ishuri, ni igiki kindi nakurikiza mwiga. Is business muzikurikire paka zirangiye. I guess muraza gukuramo idea ya business wakora kandi kagufasha gutera imbere. Business ya mbere rero ni fashion design. Anga ni kwa kundi ubuzi kudoda, unabishaka wanabyiga ukajya ukora modeli zitandukanye, gufata umwenda ukawuhuza, ugafata ikanzu ugakubita akantu, abantu bakabibona bakabyishimira. Iyi business iroroshye cyane, ntabwo ikenera capital nini. Ushaka wayikurikira, wowe ufite intumbero ushaka gutera imbere, wowe ubyumvamo ibintu byo kudoda, nakugira inama yo kubikurikira. Business ikurikiraho rero ni ugukora makeup. Murabizi abagore, igitsina gore dukunda gusa neza, so iyi business yo gutera makeup yagufasha mu kwiteza imbere. Uramutse ufite impano yo gutera makeup, uramutse nabwo ushaka kwiga ibintu byo gutera makeup, hari henshi babyigisha ku ma YouTube barabyigisha, and then bigusaba kudevelopinga your platform of social media, ukajya TikTok ugasharinga ukuntu utera makeup, ugatera abashuti bawe ukabipostinga, ugasharinga your information, ugashyiraho amanimero yawe, abantu bagukeneye bakakubona. Iyi business nayo yagufasha. Business ikurikiraho rero ni ugukora imisatsi y'abantu, gukora amamodeli atandukanye, gusuka amamodeli atandukanye, ukaba uzi gukora natirere z'abantu, ukavuga njyewe nshobora kwita kuri natirere yawe, njyewe nshobora kugusuka ibintu byiza, wakoresha no mavuta imisatsi yawe igakura. Iyi business nayo yafasha, wayikora online, wafata amasomo, ibi byose byagufasha. Business ikurikiraho ni ugukora amasnacks cyangwa se gukora amakeke ashobora kwifashishwa muri anniversary cyangwa se akifashishwa mu makwe. Is business nayo irakora kandi yaguteza imbere. Icya mbere ni ukwishakamo impano, ukumva ko uzi gukora izo snacks ziri different, ukaba uzi gukora ayo makeke, warangiza ugasharinga information, ugakora aka business card kagufasha. Business ikurikiraho rero ni ugucuruza ama wigs. Murabizi abagore, abakobwa dukunda kuba dusa neza, especially ku mutwe. Aya ma wigs afasha umugore kuba asa neza, kugaragara neza. Izi wigs rero akenshi ushobora kuzishopinga online, nawe ukongera ukaziseringa online. Ibi bintu birafasha byatara. Business ikurikiraho ni cosmetics. Aha ngaha ni kwa kundi ucuruza amavuta, kandi ugacuruza amavuta y'ama original ku buryo nyine abantu bakwizera bitewe na product ubaha. Hahandi nyine nawe utangira kujya umenya uruhu rw'umuntu, ukava uru ruhu rwawe rurumye nshobora kuguha ano amavuta, uru ruhu ruri sensitive nshobora kuguha ano amavuta. Abantu bakagenda bakwiyumvamo ya izi kugacuruza nyine cosmetics, abantu bakakwizera bitewe n'ukuntu ubaha ibintu byiza, bitewe n'ukuntu wabigiyemo ubyiyumvamo kandi ukagetingamo n'izindi experience. Business ikurikiraho ni ugucuruza amahabero, gucuruza amaparufe. Ibi nabyo byagufasha for small business. Ya indi ikurikiraho ya nyuma ni amabijoteri, gucuruza amashanete, amanuza, amaherena, udukomo, kandi ibintu biri originari abantu bakabikunda. Gucuruza amasaha, hari igihe iyo umuntu yagiye nko muri salo ugiye gukoresha nk'inzara cyangwa se imisatsi, ujye kubona ukabona umuntu araje ngo mawuja uragura amaherena, uragura udukomo iki, kandi ugasanga ni ibintu nyine abantu baraguze bitewe n'ukuntu uri gutanga kuri price nziza, iki ufite n'ibintu byiza ubigiye mu bishaka, abantu nyine barabiguze. Ya ibi bintu byagufasha no gucuruza online rwose. Mureke izi platform tuzibyaze umusaruro. This for small business, why you go online?
watangira ugira udevelopinga yo social media ukagira ukajya posting ibintu ukora kandi gake gake abantu bagenda babikunda. Mwakoze rero bizira business, wahitamo ushaka, wahitamo fashion design, wahitamo cosmetics, wahitamo makeup artist, wahitamo gucuruza ama wigs, wahitamo gucuruza amanuza, ama bijouterie, wahitamo gucuruza amalabero, ama parfait, zose zagufasha mu kwiteza imbere. Utu ni udu side hustle izo tugenda tukwinjiriza, numenye ukuntu twakwinjirije ariko gashiduka ibintu byibatse, wamaze kubaka izina, umeze neza. Icyambere ni ubushake, ukumva ko nyine hari abantu ushaka kugera, ukumva ko hari iterambere ushaka. So please do subscribe, share and comment, menye ibyo mukeneye.